Gushyira video kuri YouTube ntago bigoye. Igisabwa ni ukuba ufite video gusa. Murakaza neza none kuri no YouTube channel niba uje bwa mbere, amazina yanjye nitwa Chris aka IT guy. Uyu munsi rero ngiye kubereka ukuntu ushobora kuba washyira video yawe ya mbere kuri YouTube. Niba rugamire ugiye gushyiraho video kuri YouTube wareba ino video ukareba neza ukuntu ngiye kubikora, ngiye kubikora mu buryo bworoshye kugira ngo buri wese abashe kuba yabishobora. Ndakoresha mudasobwa yanjye ngiye gushyira video kuri YouTube, gusa ushobora no kuba wakoresha YouTube app cyangwa se YouTube studio app kugira ngo ubashe kuba washyiraho video ya kuri YouTube channel. Rero kugira ngo uyishyireho ukoresheje mudasobwa uraza none ugafungura ya browser nk'uko naberetse tugiye gufungura YouTube channel kubareba iyo video ukandikamo studio.youtube.com ugakanda enter kugira ngo ufungure ya YouTube channel yawe. Iyo usanzwe uri logged in ikintu cya mbere itizana ikuzanira ya YouTube channel yawe uko ibimeze neza nta kintu na kimwe cyari cyakajyamo. Nkuko uri kubibona YouTube channel yanjye iri empty nta kintu na kimwe kirimo. Niyo mpamvu ngiye gukoresha uburyo kinaka uploading mo video kugira ngo yukomeze yambaye ubusa, bityo tubashe no kuba twazamura ba subscriber bacu no kuko dukigifitemo umubare zero, kandi ntabwo umubare zero tugushaka, turashaka kugira ngo tugrowing tugire ku mibare wenda nka miliyoni. Okay, ikintu cya mbere ukora uraza ukananditse ngo upload videos cyangwa se mu kimwe ukaza ananditse ngo create ukazanditse ngo upload videos. None n'icyo gihe ikintu bigusaba ko ushakisha cyangwa se ukabrowsing ahantu ya video yawe wayishyize kuri mudasobwa yawe kugira ngo habone ujyanditse ngo select files. Icyo gihe ikintu ikora iraza ikakwereka hano, ngiye nayishyize kuri desktop kugira ngo mbashe kuyibona hafi bitangoye. Ubwo njya kuri desktop hari izina rya video yanjye, izina rya video yanjye yitwa iningi gutya, ukayikanaho double click. Imaze kwikanaho double click ikintu ikwereka ita ikwereka titre yayo kana kwereka kuri kwi uploading. Rero naho hano kigeze kuri 2%, 3%, 6% ishobora gutina cyangwa se ikabanguka bitewe n'uburemere bwa video. Rero hano rero haba hari ahantu ho gushyira titre ya video yawe. Tuzareba amatitre nyuma n'ukuntu wakora amatitre ashobora kuba yakurura abantu, kandi nanone utababeshye. Ariko no tugiye gushyira twenda nanjye nageze kuri YouTube. Iyi ni video ya mbere yanjye, sibyo? Kandi tubyite dushyirira titre. Ino titre cyiza uraza ugakora copy ukaza ukayipasting hano muri description. Nzababwira impamvu nyuma. Noneho ibindi bikurikira nabyo tuzajya tubireberaho nyuma, ariko nk'uko uri kubibona rero ko iri kuyaplodingiza kuri 80%, 91%. Noneho hari utundi tuntu tw'ingenzi uba ugomba kuba wakora. Nk'aha ngaha uranditse ngo yes it is made for kids cyangwa se no it is not made for kids. Iyo ushaka kugira ngo uzabone amafaranga aturutse mu ma ads ugira hano hakaba uranditse ngo no it is not made for kids. Noneho warangiza hano uranditse ngo age restriction, ni ibintu cyerekeye ko ari ama content wenda arimo ugomba kurestricting abantu ko abantu bagomba kuyareba abantu bujuje imyaka 18, ariko mu gihe nta na kimwe uraza ukagira no I don't want to restrict my video to viewers over 18 years only. Okay? N'ikintu ukora hano ukimara kubikora ukananditse ngo next. Noneho kandi handitse ngo next kuzananditse ngo add subtitles, add end screen, add cards bituzabireba, ariko nishobora gukana next nanone. Ngeze hano rero ibiri gucekinga niba nta kintu cya copyright cyangwa se kirimo kitemewe kuri YouTube, nabyo tuzareba ibintu bitemewe kuri YouTube. Ariko muri aka kanya ndakeka nta kintu kimwe kirimo kitemewe. Niba wafashe telefone yawe ukifata video kugira ngo ubashe kuba wenda wayishyira kuri YouTube, ndakeka nta copyright yawe irimo, kiri kwenda washyizemo imiziki y'abandi cyangwa se audio z'abandi. Ikintu bita ukora hano uraza ukanda next, ushobora gukanda next izana. Hari opusiyo nyinshi, hari handitse ngo save or publish, hari handitse ngo private, hari handitse ngo unlisted, hari handitse ngo public. Hano rero kugira ngo ijye outside ukanda handitse ngo publish. You can publish rero icyo gihe video yawe noneho uvuze ngo ushobora wishyize hanze aho abantu bose bagomba kuba bayibona. Bityo muri kuri publishing bakwerekana ndetse ngo share a link, ushobora kushare sharing link kuri WhatsApp, kuri Facebook, kuri Twitter kugira ngo abantu bazabone yuko washyize video yawe kuri YouTube. Tuzareba uburyo ushobora kuba washaring ama video yawe, ariko kugira ngo mbereke ukuntu bashyiraho video yawe kuri YouTube ntabwo turi bujye muri detail nyinshi. Ikintu ukora hano rero kana handitse ngo close. Icyo gihe wamara gukora handitse ngo close, you refreshing hano cyangwa se ugakanda kuri kariya kanya ko kuri fleshinga, ntabwo noneho channel yawe iza kuza noneho yambaye ubusa, ahubwo iraza kuza hari ikintu kiriho bigaragaza ko tumaze gushyira video ya mbere kuri YouTube channel yacu. Bon, mudatinze reka dutegereze turebe niba iri buze. Nk'uko uri kubibona dufite ya video yanditseho ngo nanjye nageze kuri YouTube, iyi ni video ya mbere yanjye. Uri kubona ko ntabwo nageze kuri YouTube, ntabwo tugifite YouTube, iri empty. Noneho rero ngiye tugiye gukomeza mbereka n'umwitozo w'uyu munsi. Umwitozo w'uyu munsi, fata telefone yawe ufate aka video gatoya, waba kamera ibiti cyangwa se wakikamera wowe ubwawe cyangwa se ugakamera hanze imodoka zigenda, nyuma yo gufata aka video ugafata ugashyira kuri YouTube. Niba warayikirete niho twabikoze mu mwitozo uheruka, nyuma yo kubikora usharinge uzwe ushyire
muri comment sharing mu link yawe uyonze ndebe niba aka video bagasizeho kugira ngo tumenye neba kuko uri kugendana natwe. Murakoze cyane rero mwakoze kureba ino video nakeka mwayikunze na mwarayikunze. Tugende tukora subscribe nashyiraho na comment kandi ukomeze n'izindi video zirimbere.